Cyo navuga nuko atari umukino woroshye ariko bitewe n'ikibuga rubizi ko dukora kuri synthetique ariko natwe twagizemo amahirwe yo gukorera ku kibuga nk'iki Kigali nicyo cyadufashije nshimira n'abahungu kuba babashije kubona igitego kimwe bakakidefend ibyo rwose ni byiza ndabashima Konsinyeri yihe nyuma yuko waje kuri iki kibuga bizwa atari kibuga cyiza bitanajyanye n'uburyo mwitoza konsinyeri yari yihe kugira ngo mubashe kubona amanota 3 uyu munsi Mbo konsinyeri yari minota nibura 30 kuba twabashije kubona igitego ariko twagize amahirwe akibona kare ariko nabyo ntago byabaye byiza kubera ko iyo utsinze igitego kare ahubwo niwe upanika bituma rero abakinnyi bose bagaruka inyuma bakadefanda noneho yari ikipe rero iri strong ibasha kuba ya kora passe nyinshi ibasha no kwinjiramo nayo ikaba yakwishyura igitego ariko turashima kuba tubashije gusoza ari igitego kimwe kubusa hanyuma mutoza match zose z'umunsi za jume zirarangiye bikomeje n'ubundi mukiyoboye urutonde ndetse niwe rubakurikiye Rayon Sports aratakaza ubu APR ifata umwanya wa kabiri murakurikiza wa championnat umukino muzajya kwa Sunrise n'umukino muzitegura gute n'umukino muzajyamo mwifuza iki Ntabwo umukino wa Sunrise nagira icyo nkuvugaho kubera ko Sunrise umukino uzabanza uzakurikiraho n'uwa APR nagara Sunrise Sunrise rero ni nyuma ya APR icyo gihe nicyo twatangira kubivugaho hanyuma ukomeje kuri APR ni APR ubona ko igikombe ubona cya championnat sa nkaho amahirwe atari menshi pari raporo na hamwe na Kiyovu Sports muhedinze hanyuma igikombe cy'amahoro ni umukino muzakina ku musoko wa gatatu ni umukino muteguye gute dore ko mwakina musanze mu gakino ku kibuga kitari cyiza twabonye na pico sa utarangije umukino umeze gute mbo icyo nakubwira cyo nuko ikipe ya APR ikipe ya Kiyovu ikipe ya Sports bose ni abakandida kuri ibikombe uko ari bibiri ntabwo navuga ngo ni Kiyovu cyangwa ni APR cyangwa zose ni abakandida b'iki gikombe kuba na APR yatsinze nayagaritsemo kuba Rayon Sports yatsinzwe ntabwo ari byo bivuga ko yagiye inyuma ibyo rero ni bivuga yuko igikombe bose baracyakiriho umutoza yavuga ko umuntu yavuga ko kuba mukiri mu gikombe cy'amahoro muri mu gikombe cya championnat muracyahatanye na APR ndetse n'ikipe ya Rayon Sports umuntu yavuga ko hari icyo mugiye guha priority kurusha ikindi cyangwa mugiye gukomerezaho mu rwane no gutwara ibikombe byombi Rayon Sports iri kuri championnat ikaba no ku gikombe cy'amahoro APR kuri championnat n'igikombe cy'amahoro Kiyovu ku gikombe championnat n'igikombe cy'amahoro izo zose rero ziri priority yo gutwara ibyo bikombe byombi uzakora fopa ubwo azaba nta chance afite Do update ku mukinyi mugenzi Bienvenu mu minsi ishize twumvise ko ashobora kuba yagarutse mu myitozo ntabwo twamubonye kuri iyi match aragaruka ryari mu kibuga Mbo yagarutse mu myitozo yakoze iminsi ibiri ariko nari nanze ko akora imyitozo kubera ko Dr wa ekipe nasiyonali yampamagaye ambwira ko yamuhaye feva yo gutangira gukora imyitozo ubu rero match zindi ashobora kugaragara ku kibuga murakoze namwe